nkora turi buze kubibagezaho mu magambo arambuye cyangwa se mu buryo burambuye, turi buze kubabwira neza uko bimeze. Ntabwo kugeza iyi saha twari twabageje urubanza ku byerekeranye n'urubanza rwa umwari Chantal ndetse na n'uyu mugabo bita Ihorahabona Jean Dodi wari umushoferi wa Cyuma. Tugiye kubagezaho rero uko urubanza rwagenze, dusa naho turi live mu isomwa ry'urubanza kugira ngo mwumve icyo uko byagenze, icyari cyashingiyeho kugira ngo bo gufungwa. Ariko nko kuvuga ngo mwo gufungwa hari ikindi gihano uko twabitekerezaga mbere tutarabonirangiza urubanza, ntabwo ariko bimeze. Hari ikindi kintu nanone kiremereye urukiko rwabahanishije cyangwa se rwabahaye. Ariko turi buze kubigarukaho nanone mu buryo bw'ubundi busesenguzi. Kugeza iyi saha ntabwo Ihorahabona Jean Dodie arafungurwa, aracyari muri gereza. Ni ukuvuga ngo urubanza kuva rwasomwa ntabwo Ihorahabona arafungurwa araba muri gereza. Byatewe n'iki? Turi buze nabyo kubigarukaho, ariko hano turahera kuri uru rubanza uko rwasomwe n'ibyo bagiye bashingiraho, ibyo ubushinjacyaha bwabaregaga. Turasa n'abari mu rukiko abatarabaye bariyo. Aracyari muri gereza rero, aracyafunze ku kantu gatoya gusa. Ndagira ngo muri buzeho kumva kandi turi buze nanone kubibasobanura. Imiryango irakirukanka, ariko nanone aya makosa yabayeho se cyangwa ibi ngibi byabayeho kugira ngo Ihorahabona ashakirwe indi dosiye, kugira ngo se yongere akomeze aseragizwe mu nkiko? Birasaba kugira ngo atahe kongera gutanga ikindi kirego cyo kugira ngo abanze atahe, kandi urukiko rwaremeje ko agomba kuba umwere. Ubu niko bimeze ngo ni ugutanga ikirego mu rukiko kugira ngo abashe gusohoka. Bihagaze bite rero? Turatangira ku rupapuro rwa mbere. Urubanza RPA 0-0-1-2023-TJI-GSBO cyangwa GSBO ni icyo bita Gasabo. GSBO naho TJI ni Tribunal de Grande Instance. RPA rero ni urubanza nyine, ni nimero y'urubanza ingiyi yose ikubiye hamwe. Hano habaye ikibazo ari nacyo kintu bari gupfa kugeza iyi saha. Hariya twabanje kuri iyo nimero y'urubanza ndetse GSBO mu gihe yagombye kuba ubwo ni nk'urukiko rwisumbuye rwa Gasabo, mu gihe urubanza rwaciwe n'urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge. Atako ngako rero niryo kintu cyabayemo. Kubera iki? Umucamanza yasinye dabori icyemezo cy'urubanza, yemeje ko ataje ariko ibi bintu bishobora kuvamo, bishobora kuba ibibazo ku buryo bishobora gutuma ko agumamo cyangwa ni amakosa y'urukiko. Kubera iki banditsemo akantu ko rubanza rwaburanijwe n'urukiko rwa Gasabo TJI Gasabo kandi yaburaniye i Nyarugenge rusomewe? Tubyumve hasi bahita nubwo hejuru banditse ngo muri nimero y'urubanza, nubwo banditse baravuga ngo urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge ruri ku cyicaro cyarwo ruhaburanishiriza imanza z'ishinjabyaha rukijije mu ruhame urubanza RPA 0-0-1823-2023-TJI-NYG-GA-E bivuga Nyarugenge. Urumva ko hano bahise basobanura rwa rubanza, nubwo hejuru ari ukundi bari babivuze bari gutangira, ariko hano barerekana ko urwo rubanza ari urwa Nyarugenge ku rwego rwa mbere. None kuwa 30 z'ukwa kane 2024 mu buryo bukurikira barerekana ko ari urubanza rwo muri Nyarugenge, kandi Nyarugenge ari urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rwakijije iki cyemezo. Mu magambo arambuye mu busobanuro ni ukuvuga hariya rero icyo umwanditsi w'urukiko yakoze hejuru, niba aribeshya akandika GSBO hakurya yandike NYG-Nyarugenge muri rusange. Noneho rero ababuranyi, ubushinjacyaha ku rwego rwisumbuye rwa Nyarugenge buhagarariwe n'umushinjacyaha mukuru bita Agnes, umushinjacyaha bita Mukarukundo Agnes niwe waburanishije uru rubanza. Uyu Mukarukundo Agnes rero yareze ababuranyi aribo bakurikira, hari uwo bita Umwari Chantal. Umwari Chantal rero akaba ari mwene Iyakaremye na Mukarusanga wavutse mu 1989, utuye mu mudugudu wa Nyirabwana, akagari ka Kibagabaga, umurenge wa Kimironko, akarere ka Gasabo, umujyi wa Kigali. Akurikiranwe adafunze. Ihorahabona Jean Dodie mwene Zunguruka na Nyirahabyarimana
Crescencia cyangwa se Crescencia. Wavutse mu 1978 utuye mu mudugudu wa Gatare akagari ka Gasharu umurenge wa Kinyinya akarere ka Gasabo umujyi wa Kigali akurikiranywe afungiwe muri gereza ya Nyarugenge icyaha rero baregwa guhimba no gukoresha inyandiko mpimbano icyaha giteganywa kandi gihanishwa ingingo ya 276 y'itegeko nomero 68 agakorongo kaberamye 2018 ryo kuwa 30 z'ukwa 8 2018 riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange imiterere rero y'urubanza ingingo ya mbere uhagarariye ubushinjacyaha avuga ariwe bita Agnesi avuga ko kwa makane z'ukwa 11/2022 uwitwa Ihora Habona Jean Dodier yahamagaye uwitwa Umwari Chantal bari bafitanye gahunda yo kujya mageragere gusura umugabo we witwa Nsengimana Theoneste ufunze akekwaho ibyaha birimo icyaha cyo guteza imvururu muri rubanda yagiye no gusobanura ibyaha rero umugabo akurikiranyweho cyangwa imidugararo muri rubanda icyaha cyo gutangaza amakuru y'ibihuha n'icyaha cyo gushyiraho umutwe w'abagizi ba nabi Ihora Habona amugira inama yo gukoresha message yari yahawe na RBS igaragaza ko yipimishije COVID-19 maze amwoherereza ubutumwa yari yoherejwe n'ikigo kibifitiye ububasha igaragaza ko nta COVID afite Umwari Chantal ageze kuri gereza arayerekana ngo yinjire umucungagereza obita Sergeant Selemani Cyomoro Businge ahita abona ko ubwo butumwa ari ubuhimbano akurikirana aho bwaturutse asanga ni message yoherejwe na Ihora Habona Jean Dodie. Iyo ni ingingo ya mbere ku miterere y'urubanza. Urumva imiterere y'urubanza yarendekana uwo bari bagiye gusura n'ibyaha aregwa. Ariko itukajya ku ngingo ya kabiri urupapuro rwa kabiri. Uhagaye ubushinjacyaha avuga ko ibimenyetso bashingiraho kuri Umwari Chantal ni imvugo ye mu bugenzacyaha imvugo ya Ihora Habona Jean Dodie imushinja ubuhamya bwa Sergeant cyangwa Selemani Cyomoro Businge mu mushinja ubutumwa cyangwa se message bwa RBS n'inyandiko mvugo yifatira rya telefone kuri Ihora Habona Jean Dodie ibimenyetso bashingiraho ni imvugo ye mu bugenzacyaha ivuga ko Umwari Chantal ubuhamya ivuga ko imvugo ya Umwari Chantal ubushinja ubuhamya bwa Sergeant Selemani Cyomoro Businge umushinja ubutumwa message bwa RBS n'inyandiko yifatira rya telefone ubushinjacyaha rero busoza busabira igifungo cy'imyaka 5 bubasabira igifungo cy'imyaka 5 cyangwa se 50 n'ihazabu ya miliyoni 3 kuri buri wese. Umwari Chantal yaburanye yemera icyaha asaba imbabazi. Naye Ihora Habona Jean Dodie yaburanye ahakana icyaha asaba kurenganurwa. Ibibazo bigomba rero gusuzumwa muri uru rubanza ni ibi bikurikira. Kumenya niba imvugo ya Umwari Chantal na Ihora Habona Jean Dodie mu bugenzacyaha ubuhamya bwa Sergeant Selemani Cyomoro Businge ariwe umucungagereza kuri gereza ya Nyarugenge mageragere na mesa no butumwa cyangwa se message bwa RBS n'inyandiko mvugo yifatira rya telefone byemeza ko Umwari Chantal na Ihora Habona Jean Dodie bakoze icyaha baregwa. Kumenya ibihano Umwari Chantal na Ihora Habona Jean Dodie bahabwa baramutse bahamijwe icyaha baregwa. Isesengura ry'ibibazo bigize urubanza ku bijyanye no kumenya niba imvugo za Umwari Chantal na Ihora Habona Jean Dodie mu bugenzacyaha ubuhamya bwa Sergeant Selemani Cyomoro Businge ubuhamya message bwa RBS n'inyandiko mvugo yifatira rya telefone byemeza ko Umwari Chantal na Ihora Habona Jean Dodie bakoze icyaha baregwa. Uhagarariye ubushinjacyaha avuga ko Umwari Chantal na Ihora Habona Jean Dodie bafatanyije guhindura no gukoresha inyandiko mpimbano yagaragazaga ko Umwari Chantal adafite coronavirus kugira ngo abashe kwinjira muri gereza gusura umugabo we wari uhafungiye. Kuri Umwari Chantal ibimenyetso bashingiraho ni imvugo ye mu bugenzacyaha yemera icyaha asaba imbabazi avuga ko yakoze icyaha. Nashatse telefoni ya Ihora Habona Jean Dodie
niyoherereza SMS ya RBS ndangije nyikoresha nyikorera editing. Ku rupapuro rwa gatatu uhagarariye ubushinjacyaha akomeza avuga ko imvugo ya za Ihorabona Jean Dodie zishinja umwari Chantal guhindura message akanayijyana kuri gereza kuyerekana amubwira ko COVID-19 yagabanutse ko bataba batabafata. Ingingo ya karindwi, uhagarariye ubushinjacyaha akomeza kandi avuga ko message za RBS zigaragaza ko nta coronavirus Ihorabona Jean Dodie afite zavuye kuri nimero ya 0788 75 34 Ihorabona Jean Dodie zikajya kuri nimero ya umwari Chantal. Uhagarariye ubushinjacyaha anavuga ko telefoni zafatiriwe zirimo message za RBS zahinduwe na umwari Chantal. Ndumva izo telefoni bavuga barazifasha hari kuri Ihorabona Jean Dodie. Ibimenyetso bashingiraho ni imvugo ye mu bugenzacyaha wemeye icyaha asaba imbabazi avuga ko ari we wabanje kohereza message ya RBS umwari Chantal kuko yari azi ko afite ikibazo cy'ubukene kandi ashaka kujya gusura umugabo we Nsengimana Theoneste akaba rero atari bubone amafaranga yo kwipimisha COVID. Uhagarariye ubushinjacyaha akomeza avuga ko umutangabuhamya Sergeant Selemani Cyomoro Businge yasobanuye uburyo ki bafashe umwari Chantal ubwo yerekanaga message ko yipimishije COVID-19 agafatwa. Aho yabisobanuye muri aya magambo, icya mbere nuko nari mu kazi ndi gukorera checking y'ibyangombwa mbona araje umwari Chantal yerekana message itujuje ubuziranenge. Namubajije icyabimuteye avuga ko yabikoze atazi ko tubimenya, avuga ko nta mafaranga yari afite. Mubaza impamvu yabikoze kandi diregiteri wa gereza yabanje kubihanangiriza akababuza kwerekana message z'impimbano, n'ubundi yasubije ko yarazi ko tutari ubimenye. Twamufashe rero saa 3:45 tariki ya 5 z'ukwa 12/2022 twamufatiye kuri bariyeri ya gereza ya Nyarugenge ku marembo. Yakomeje rero avuga ko barebye nimero yamwohereje message basanga ni nimero ya Ihorabona Jean Dodie ibaruye kuri Ihorabona Jean Dodie. Umwari Chantal akaba yarafashe nimero y'umuntu wipimije COVID-19 mu kimbo cyo kwandika amazina ya nyiri telefone yandikaho RBS, noneho yifuadingira message kuri ya nimero yise RBS kugira ngo tubone ko ari RBS imuhaye message. Ingingo ya 11 ikavuga ati uhagarariye rero ubushinjacyaha akemeza kandi avuga ku message za RBS zigaragaza ko nta coronavirus Ihorabona Jean Dodie afite zavuye kuri nimero Ihorabona Jean Dodie zijya kuri nimero ya umwari Chantal. Uhagarariye ubushinjacyaha anavuga ko telefoni zafatiriwe zirimo message za RBS zahinduwe na umwari Chantal. Mu kwiregura umwari Chantal yemera icyaha avuga ko ubwo Ihorabona Jean Dodie yaramuhaye lift mu modoka yafashe telefoni ye iyoherereza message ya RBS yagaragaza ko Ihorabona Jean Dodie nta coronavirus afite. Arangije ahari amazina ya Ihorabona Jean Dodie arahahindura icyo bita editing ashyiraho amazina ye message ayerekanye kuri gereza ubwo yajyaga yo gusura umugabo we wari uhafungiye baramufata asaba imbabazi. Ahangaha turacyari uko rubanza mu Ihorabona Jean Dodie rero ahakana icyaha avuga ko nta ruhare yagize mu ikorwa ry'icyo cyaha kuko umwari Chantal ari we wenyine wiyoherereje message ya RBS yahinduye ndetse akaba abyiyemerera. Akavuga ko yashyizweho iterabwoba na polisi kugira ngo yemere icyaha ariyo mpamvu hari ibyo yemeye, ariko avuga ko nahabwa amahirwe yo kwiregura imbere y'urukiko azagaragaza akarengane ke. Hano rongera ngo twibutse ko mu bugenzacyaha burya ni muri ndemye abantu benshi baremera mu bushinjacyaha muri polisi
ariko bajya mu rukiko bakabihakana kubera ko hari umuntu abagifite ubwoba ati bashobora no kungira nabi cyangwa nkahora n'ibibazo bitewe n'ukuntu umuntu afite. Uko rero urukiko rubibona kuri umwari Chantal, urukiko rurasanga umwari Chantal abazwa mu bugenzacyaha imbere y'urukiko aburana yemeye icyaha asaba imbabazi, avuga ko yahinduye message ya RBS ndetse akayikoresha kuri gereza agaragaza ko nta coronavirus afite kugira ngo yemerewe kwinjira. Uko rero ukwemera icyaha kwe kuramutsindisha nkuko biteganywa n'ingingo y'ijana na cumi y'itegeko nomero 15/2024 ryo ku wa 12/6/2024 ryerekana ibimenyetso mu manza n'itangwa ryabyo. Iteganya ko ukwiyemerera mu rubanza ari amagambo muburanyi cyangwa umuhagarariye avuga mu rukiko agira ibyo yemera ayo magambo atsindisha uwayavuze. Urukiko rusanga imvugo ya umwari Chantal wemeye icyaha ishimangira n'imvugo y'umutangabuhamya Sergeant Selemani Cyomoro Businge, umucungagereza wasobanuye uko yafashe umwari Chantal afite message ya RBS yahinduye ndetse anayikoresha agaragaza ko nta coronavirus afite, nyamara iyo message ari impimbano ndetse telefone irimo iyo message umwari Chantal yarafatiriwe, bityo agomba guhanwa guhamwa n'icyaha yakoze. Kuri hora abona Jean Dodi ingingo y'ijana na cumi na rimwe na ko y'ijana na cumi n'icyenda y'itegeko nomero 15/2024 ryo kuwa 12/6/2024 ryerekeye ibimenyetso mu manza n'itangwa ryabyo iteganya ko mu manza nshinjabyaha ibimenyetso bishingira ku mpamvu zose z'ibyabaye n'ibyemejwe n'amategeko ababuranyi bajya bapfa kuba barahawe uburyo bwo kuhaba ngo banyomozanye. Urukiko ruhamya ku buryo butavuguruzwa ko ibimenyetso byose birega cyangwa se biregura ari byo kandi ko bishobora kwemerwa. Hano rero ngira ngo turacyakomeje uru rubanza, tuba tugira ngo mukurikire imanza uko zibazagenze akantu ku kandi, namwe muri komantire mujya muza muti turabibona gutya na gutya. Tuyibutse ko ubwo turi gusoma uru rubanza turaza kugera ku musozo warwo, ariko ihora habona aracyafunze ariko yagombye kuba ari hanze. Urukiko rero rumaze gusesengura ibimenyetso by'ubushinjacyaha no kumva ukwiregura kwa ihora habona Jean Dodi, urukiko rusanga uregwa yireguye ahakana icyaha. Urupapuro rwa gatanu ko atafatanyije na umwari Chantal mu gukora icyaha cyo guhindura no gukoresha inyandiko mpimbano, nyamara abazwa mu bugenzacyaha yemeye icyaha aho yasobanuye uko yafatanyije na umwari Chantal muri aya magambo ntabwo mpamya ko cyateguwe kuko njye namwerekaga ko bitaduhira wakanyereka ko byaduhira akanyereka ko COVID itagikomeye ngo ntibita kuri mesaje kuri izi mesaje. Izo mpungenge rero nari mfite nuko gukora amanyanga bitampira, namwerekaga uko yakwirinda akanga ngo COVID ntigikomeye. Nta wita kuri mesaje. Ubwo rero icyo nemera nuko ari njye wamweretse uko bambwiye ngo babihindura, amakosa yanjye akaba arayo. Nge rero ko nabimenye nuko twari mu biganiro umuntu arambwira icyo gihe nk'umuntu uziranye na Chantal narabimuganirije, ariko mubwira ko bitaduhira. Ikosa rero ryanjye nuko byakorewe kuri telefoni yanjye, namuhaye message yanjye kuko njye nari nipimishije, ariko niyakera namuhaye niyo yahinduye kera ariko niyo namuhaye yahinduye. Urukiko rero rusanga inyandiko yivuguruzanya hagati ya umwari Chantal na ihora habona Jean Dodier yemeye icyaha anasobanura uko yafatanyije na umwari Chantal mu guhindura no gukoresha inyandiko mpimbano. Aho rero yagize ati uko nabikubwiye iriya message uko yatanzwe nemeye uruhare rwanjye ko ari njye nyirabayazana nkuko nabivuze nasubiramo. Hari ahantu nari ndi kumwe
nabo noneho mbasaba ko ntaha kuko nashakaga kwipimisha covid kuko nashakaga kujya gusura mageragere ubwo noneho umugabo twari kumwe arambwira ngo nanjye iyo ngira amafaranga nari kwipimisha tukazajyana ndamubwira ngo ntabwo byashoboka kuko bisaba kwiyandikisha mbere ubwo umugabo wari ku ruhande aravuga ngo message baraziherekanya twari kuziherekanya ndamubwira ngo gute ubwo ambwira uko bigenda kubera umwari Chantal narinzi ikibazo afite cy'ubukene kandi nkaba narinzi ko yiyandikishije ko azajya gusura umugabo we ubwo nge nagiye kwipimisha maze kwipimisha ndamuhamagara mubaza niba yipimishije arampakanira ubwo mubwira ko bambwiye ko bahindura message ningiye rero kukuyikoherereza urebe ndayibyohereza mubwira ko areba arambwira ngo arabona nta kibazo ndamubwira nti nge simpirwa no gukora amakosa amanyanga ndamubwira ngo arebe neza bitamugiraho ikibazo arambwira ngo arabona nta kibazo biteye mubwira ko rero mu gitondo nza kumureba uko bimeze ubwo mu gitondo twarahuye ansanga ku muhanda wa Kibagabaga ku mavaze turajyana mubaza niba message yabonye nta kibazo ifite arambwira ngo arabona ntacyo ni nyamara rero ifite ikibazo nibwo yabonye nta kibazo ifite aramubwira ngo arabona ntacyo ni nyamara ifite ikibazo nubwo narebye code zanjye zose nsanga ari zimwe aho rero niho nahinduwe amazina n'isaha itariki na code mubwira ko nge ntahirwa no gukora amakosa ubwo rero nugira amahirwe ikaguhira ayo mafaranga uyaguremo ibyo guha abana message arayinyohereza turakomeza tujya mageragere nge ndumva ibyo byarabaye kandi ndabyemera nkabisabira imbabazi ndetse nkumva umwari Chantal yagakwiye kubabarirwa akaba arije ubihanirwa kuko ninge wafashe inama z'abandi bishingiye ku bibazo umwari Chantal yari afite bituma dushaka kugerageza amahirwe kugira ngo mbone uko yasura umugabo we ikindi kandi twatekereje ku bukana bwa covid dusanga butagihari kuko n'ahandi tujya akenshi ntibidusaba kwipimisha dusanga ro nta mbaraga bigifite nkabanemera icyo cyaha cyanjye kuko nabuze ubushobozi muri nge akaba ariyo mpamvu bisabira imbabazi umva ibintu ibibazo uko byari bimeze si ukwemera icyaha ngingo ya 20 si ukwemera icyaha gusa rero ahubwo ikora habona Jean Dodie yanasobanuye birambuye uko yakoze icyaha aregwa afatanyije na umwari Chantal ibyo yavuze mu rwego rw'iperereza bigomba guhabwa agaciro kuko bihuje n'uko urukiko rw'ikirenga rwabibonye mu manza RPA 00/00/CS akarongo gatambitse RPA n'urundi 00/11/06/CS akarongo gatambitse RPA 00/12 z'ukwa nirwanda muri gikomeza 6/06 rwaciwe kuwa 18 nyakanga 2008 icyemezo cy'ibyemezo by'inkiko imanza z'imbonezamubano izinshinjabyaha iz'ubucuruzi iz'umurimo iz'ubutegetsi izirebana n'amategeko anyuranye n'itegeko nshinga igitabo cya mbere nomero 4 mutarama 2010 page ya 66 na 69 aho urukiko rw'ikirenga rwemeje ko kuba uregwa yagera imbere y'urukiko agahindura imvugo ahakana icyaha yari yemeye mu rwego rw'iperereza bitavuga byanze bikunze ko ibyo ari byo bigomba kwemerwa ngo nuko byavugiwe imbere y'urukiko kuko umucamanza ari we ushishoza mu gusesengura akoresheje umutimanama we agaciro
aha iyo hindura iyo hindura mvugo ibyo kandi bikaba ariko bikorwa n'abahanga mu by'amategeko nko bita Michel Franco onibari Franchimont mu gitabo cye aho yagize ati les juges de faux apprécient souverainement la sincérité d'aveu fait par les prévenus en cours de l'instruction préparatoire. Même Cassé a été rétracté ultérieurement devant les tribunaux. Ibi bivuze ngo umucamanza uburanisha urubanza mu mizi ari we uhagacira imvugo y'uwiyemereye icyaha mu rwego rw'iperereza kabone niyo nyiracyo yageze imbere y'urukiko akagihakana ngira ngo ibyo ngibyo murabyumva hanga baravuga ati kuba wemereye mu nzego z'iperereza kabone nubwo baba bakunukirije umuhoro cyangwa se icyuma cyangwa se bagushyize imbunda mu gutwi ukabyemera mucamanza ushobora kuza umucamanza rwose akabica amazi akabagashishoza ashatse abikora mu bushishozi bwe mu bucake bwe nicyo bishatse kuvuga mu bucake bwe cyangwa abavone mu bushishozi bwe ariko abantu benshi ari bakunda kwakangirwa mu nzego z'iperereza niyo bubona umucamanza yagombye gukurikira yemeye kubera yizeho ko byarabaye none uri kikora rusanga ibyo ihora hano n'abana Jean Dodier yemeye mu rwego rw'iperereza anabishinjwa n'umutangabuhamya wabajijwe ari we Sergeant Salemani Cyomono Businge wasobanuye uko bafashe umwari Chantal afite message RBS yahinduwe ko nta coronavirus afite ndetse ko barebye nimero yamwohereje message basanga ni yahihora habona Jean Dodier na telefone irimo message horano Jean Dodier yohereje umwari Chantal akayihindura ndetse akayikoresha yarafatiriwe bityo ihora habona Jean Dodier rero agomba guhamwa no kuba umufatanyacyaha wa umwari Chantal hano rungira ngo biracyakomeza ariko ikintu hano mbona birengagije nuko Chantal kuba na yarabyemere mu bugenzacyaha bagombye no kuvuga bati kuki yabyemere mu bugenzacyaha Chantal umwari ntabe yarabyemereye mu bugenzacyaha ngo bahuze we yarabajwe avuga ko ari we wabyikoreye kubera mu bugenzacyaha nabisabira imbabazi ariko urabona ati ngiye baragenye barantuninga barankanga cyangwa bankora ibihohotero kugira ngo mbyemere abone uko bamfunga aho rahubwo nicyo kintu hano mbona urukiko rwirengagije kuba rero urabona Jean Dodier avuga ko yashyizweho iterabwoba na polisi ariyo mpamvu yemera icyaha mu bugenza cya urukiko rusanga imvugo ye nta shingiro ifite kuko uretse kubivuga nta bimenyetso abitangira nk'uko biteganywa n'ingingo ya gatatu y'itegeko ryo kuwa itegeko numero 15 bare de mili 4 ryo kuwa 12 z'ukwa 2024 ryerekeranye ibimenyetso mu manza n'itangwa ryabyo ivuga ko buri muburanyi agomba kugaragaza ukuri kw'ibyo aburana none se bagaragaza ukuri gute ko bakunigiye muri polisi ubufite kamera se iki kintu nacyo iri tegeko naryo rikwiye kuzigwa urupapuro rwa 7 urukiko rusanga ibikorwa byakozwe na umwari Chantal naho urabona Jean Dodier biteganywa n'ingingo ya 276 y'itegeko nomero 60/2018 ryo kuwa 30 z'ukwa 8 2018 riteganywa ibyaha n'ibihano bya muri rusange iteganya ko umuntu wese uhimba cyangwa uhindura mu buryo ubwo ari bwo bwose inyandiko cyangwa ikindi kintu cyanditse igitekerezo ashyiraho umukono cyangwa igikumwe bitari ibyo yonona inyandiko cyangwa imikono asimbuza abantu abandi ahimba amasezerano imiterere y'ingingo zayo igitegetswe gukorwa cyangwa icyarangije kwemeranywa aba akoze icyaha umuntu wese kubwo buriganya wandikisha ibintu bidahuye n'ukuri cyangwa ukora imenyekanisha ritari ryo afatwa nk'uwakoze icyaha cyo gukora ibihimbano umuntu wese uzi ko inyandiko ari impimbano akayikoresha ku buryo ubwo ari bwo bwose aba akoze icyaha
kubijyanye no kumenya ibihano umwari Chantale na urabona Jean Dudie bakurikira bakwiye gukanishwa ubushinjacyaha bushingiye ku ngingo ya 276 y'itegeko nomero 68/2018 ryo kuwa 30/18 iteganya ibya kanibihano byabyo muri rusange busaba urukiko guhanisha umwari Chantale urabona Jean Dudie igifungo cy'imyaka 5 n'ihazabu ya miliyoni 3 kuri buri wese umwari Chantale asaba imbabazi nawe urabona Jean Dudie asaba kurenganurwa uko urukiko rubibona rero umwanzuro w'urukiko ngo tugezeho ingingo ya 176 y'itegeko nomero 68/2009 byo kuwa 30/8/2018 riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange iteganya ko umuntu wese uhamijwe icyaha cyo guhindura no gukoresha inyandiko mpimbano ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 5 ariko kitarenze imyaka 7 nihazabuye amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni 3 ariko atarenga miliyoni 5 cyangwa kimwe gusa muri ibyo bihano ingingo ya 2 y'itegeko ryavuzwe haruguru iteganya ko umufatanya cyaha ari uwamufashije ku buryo butaziguye n'uwakoze icyaha naho ingingo ya 84 yaryo iteganya ko ubufatanya cyaha ahanwa nk'uwakoze icyaha kuba rero urahabona Jean Dudie yarafatanyije na umwari Chantale gukora icyaha nk'uko byasobanuwe haruguru hashingiye kuri izo ngingo rusanga bagombye guhanwa kimwe urukiko rero rusanga kuba umwari Chantale urahabona Jean Dudie ari ubwa mbere yakurikiranweho mu nkiko bakurikiranwe mu nkiko ku buryo buzwi hakurikizwa ibiteganywa n'ingingo ya 49 y'itegeko nomero 68/2018 ryo kuwa 30/8/2018 iteganya ibyaha n'ibihano muri rusange iteganya ko umucamanza atanga igihano akurikije uburemere bw'icyaha ingaruka icyaha cyateye impamvu zatumye agikora uko uwagikoze yarasanzwe yitwara imbere ye bwite n'uburyo icyaha cyakozwe bityo umwari Chantale na urabona Jean Dudie bakaba bahanishijwe gutanga ihazabu ya miliyoni 3 kuri buri wese ihazabu ya miliyoni 3 rero kuri buri wese igihano nicyo cyavuye cyo gufungwa ariko bagomba gutanga miliyoni 3 kuri buri wese rwemeje ko umwari Chantale na urabona Jean Dudie bahamwa n'icyaha cyo guhindura no gukoresha inyandiko mpimbano rwamije umwari Chantale na urabona Jean Dudie gutanga ihazabu ya miliyoni 3 kuri buri wese bombi bwo ni miliyoni 3 rutegetse ko urabona Jean Dudie asonerwa gutanga amagarama y'urubanza kubera ko afunzwe rutegetse umwari Chantale kwishyura kimwe cya 2 cy'amagarama y'urubanza ahwanye n'ibihumbi 10 rwibukije ababuranyi ko kujurira uru rubanza bikorwa mu gihe cy'ukwezi kumwe bimara guhera ku minsi 30 rugisomwa guhera urubanza rugisomwa ikituno uru rubanza rwasomwe ku itariki 29 z'ukwa 4/24 itariki yari yatangajwe ababuranyi kubera ko umucamanza yari yagiye gutabara rukijijwe rutyo kandi rusomewe mu ruhame none kuwa 30/4/24 mu rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rugizwe n'umucamanza afashijwe n'umwanditsi umucamanza bita Musonera Robert umwanditsi Karumuna Foste copie certifiée conforme à l'origine FA Kigali ibyo ngibyo hano rero sinzi bamva batavuze ngo rutegetse ko ahita arekurwa rukimara gusomwa kera bajyaga bakandika sinzi bamva batakikandikaho nuko rero rubanza rwa urabona Jean Dudie ndetse na umwari Chantale rwagenze ariko ahangaha aho umucamanza ahangaha yirengagize kuri urabona Jean Dudie ibyo byose zira miliyoni 3 barazishaka nuko umwari ntigeze ashinja urabona guhera yahera muri polisi ariko urabona we hari ibyo avuga yemeye muri polisi ariko akavuga ati nabyemeye bankubise umuniko bari banenze bameriye nabi ariko mbyemera ari uko bwa burembe ibyo rero ni ibintu bibaho nuko rero ngira ngo ahangaha twari twabwiye tuti turi buze noneho
kushyiraho natwe ubusesenguzi bwacu uko ibi bintu tubibona cyangwa se nuko tubyumva. Ahangaha twari turi live mu rukiko kugira ngo mujye mukurikira n'imanza uko zicibwa nuko zisomwa cyane cyane z'abantu muri rusange. Reka rero dukomeze dusesengure turebe. Bakunzi bacu, bakunzi mu Rwanda rwacu kuri Ganza ndetse no kuri Tsinda, twongeye kubasuhuzaho muri hose. Abari mu Rwanda twongere tubasuhuze mwese, kandi twishimira uburyo mukomeje gukurikira ibiganiro byacu hirya no hino. Mukomere cyane. Ngira ngo ndetse no ku isi hose turabashuhuje mu migabane igiye itandukanye n'ibihugu mugiye murimo. Ngira ngo ubushize twari twabagejejeho inkuru, bavuze ko ari inkuru nziza. Inkuru yo ku yirekurwa ya ihora habona Jean Dodier, niba ari ihora habona Jean Dodier ari umushoferi wa cyuma ndetse na Chantal Umware wa madame wa Theo Neste umubavu TV irango Theo Neste murabizi ko afunze, ariko umudamu nawe ubushinjacyaha bwari bwamusabye imyaka 5 ku cyaha cy'inyandiko mpimbano. Tuzagaruka mwino ntuza muri no matereo yose uko urubanza rwagenze, ngira ngo ndabibararikiye rwose, nzarubasomera uko rwagenze guhera ku kantu ku kandi n'ibyagiye bishingirwaho. Ubushinjacyaha bwasabaga imyaka 5 tera ugasaba na hazabu ya miliyoni zigera muri 6. Ngiyo ngibyo ngira ngo urukiko ruza kubifataho imyanzuro, ariko ruvuga ko bagombye gufungwa ndetse rukasabira na ihora habona Jean Dodier wari umushoferi wa cyuma gufungwa imyaka nawe 5 ku bufatanyacyaha. Bose bwasabaga ko bagomba gufungwa. Finaroma byaje kurangira n'ubundi byaje kurangira n'ubundi ubushinjacyaha ngira ngo twarabibasobanuriye. Ngo rero nk'uko twabigarutseho mu ubushize ku rubanza kantu ku kandi, buriya twari kugira ngo tubabwire amakuru wa kiriri ako kanya kiba, ariko tuzagaruka neza uko urubanza rwagenze neza ku wundi. Suvuga ko rutabahamije ibyaha n'ubundi urukiko rwakomeje kubahamya ibyaha, ariko ntago ikintu gitunguranye muri ibyo ngibyo nuko hatabayeho igifungo ngo hakabaho amande anaremereye. Kwavugaga amagarama y'urubanza kuri Jean Dodier, ubona amagarama y'urubanza uko yaburanye afunze we barayamusoneye, ariko bashyiriraho n'amande aremereye cyane mu miliyoni. Tuzabigaruka ibyo ngibyo. Icyo twari tugamije ahangaha uyu munsi ni iki? Nuko ntabwo buryo buroko wafunguwe buryana kubi. Jean Dodier akomeje gufungwa buryo butangaje cyangwa se utamenye, yakomeje gufungwa kugeza n'ubu tukora iyi nkuru. Jean Dodier arakiri muri gereza. Ni ukuvuga ngo mu Rwanda ni igihugu bavuga ko cyagiteye imbere ku ikoranabuhanga. Niba ari ukwijija kugira ngo bakomeze bamwumvishe, niba ari ukumufunga ku bushake, umucamanza ubundi yafashe icyemezo aravuga ngo nshingiye kuri ibi n'ibi n'ibi nsanga agomba guhita arekurwa urubanza rukimara gusomwa. Ni ukuvuga ngo bishatse kuvuga burya wagiye gusomerwa ushatse wahita wambura n'imyenda ugahita wigendera, umucungagereza akajyana impapuro kopi dojijoma cyangwa matorewa, niba ari matorewa akazijyana muri gereza avuga ati nari njyanye urukiko rwavuze ko aheruka agomba guhita arekurwa ako kanya. Ndibuka rimwe hari igihe rimwe twigeze abana baje batubwatiza ko twajyanye n'umuntu wari umuzungu nari umunyakenya yagiye kuburana, urukiko ruvuze ko ngo rwaravuze ngo agomba kurekurwa akimara urubanza rukimara gusa ngo yise yambura imyenda arigendera. Ariko mu Rwanda ushobora no gushiduka umazemo n'icyumweru kandi urubanza rwara umucamanza areme icyo gihe ufunzwe d'inifaso illegale, ufunzwe mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Icyemezo cy'umucamanza ni ndakuka kigomba guhita cyubahirizwa urukiko rukimara ako kanya kugisoma. Ntago ariko rero byagenze kuri Jean Dodier. Jean Dodier ahubwo bakomeje kumukanyaga kibaza ikintu Jean Dodier, ariko zira turi buze kukigarukaho. Ari umuntu wanyu naje kubona aho kantu ariko bwa mbere yagomba guhita ataha, ariko baravuze ngo ntago ngo barashyira muri systeme ngo isomwa ry'urubanza rwe. Ngo ntabwo isomwa ry'urubanza ryari rajya muri sisiteme. Ni gute umucamanza aza gusoma urubanza rutarajya muri sisiteme? Ntaba ari kurusomera se muri nuza? Ntabwo azana impapuro asomera muri kompiyuta. Kubera icyo aba yafashe iyo myanzuro
muri system ni cyerekana rero bya bindi tuvuga ngo ikoranabuhanga ryano mu Rwanda ikoranabuhanga ryano mu Rwanda rwose ubona ko riciriritse kuburyo ushobora gufata umuntu umwe ibiri ngahe system zitarahura ngo bavuge bati dore matorewa y'urubanza ngiyi yageze muri system ubundi bagombye kuba bayishyize muri system bakarusomaho kanya bahita bayipublishing bayactive kuburyo bita binagira muri gereza ngo ntago yabibonaga muri system kandi rabizi neza ko umuntu yamaze kurekurwa jaze kuvuga ngo buriya mu Rwanda ari ahantu ushobora kuregera indishyi bikemera yaregera indishyi z'icyo gihe yamaze muri gereza yararekuwe n'urukiko ariko gereza ikagumya kumufunga gereza iti ntago nigeze mbibona muri system ushobora no kujya kurega iyo yuka natsindwa kuko byari bitarageraho ariko birengagira ryategeka umucamanza yamaze kwemeza avuga yuko umuntu agomba kurekurwaho kanya akimara kugira gute akimara gusomerwa imyanzuro y'urubanza Jean Dodie yakomeje kuguma muri gereza nyirango ubushize turaza kubereka akantu nyine bashingiyeho hano ngo impamvu ubu ngubu bari kuvuga bati ntago twahita tumurekura nakantu gatoya k'amafuti ahangaha mbere babanje kuvuga ngo ntago barabona imyanzuro cyangwa se ngo ntago birajya muri sisiteme rero ngirango ubu ngubu musigaye mubizi kera umuntu yandikaga ikirego akacyandika n'intoki ze yamara kucyandika n'intoki ze akaba yagenda akajya gutanga nko mu rukiko akahanka grefiye akakebe ariko ubu ngubu barakubwira ngo genda nguge ngo aho bita ku irembo cyangwa se ngo ushake umwavoka wa mwavoka akagenda agakreya imeri akazayihuza n'iy'urukiko gutyo bigahura gutyo ku buryo mwese muzajya mubona amakuru ariho urumva nk'umuturage utazi computer cyangwa se w'ahantu kure muri zed iyo ngiyo usaba ngo bisaba ngo azashake umwavo kuko niwe ububizi cyane cyane we ntaba na telefoni ntabazi no kwandika mu izina ry'uwamuhamagaye abo ngabo tujura kenshi iyo adafite umwavo kumva ko bagomba guhuriramo n'isanganya hano rero iyo kuhuza muri sisiteme kera nabyo wamara gusomerwa watahaga kopi dojijo muhuriyo nayo urumva ko ibyakorwaga dinifaso arikayike cyangwa se mu buryo buri arikayike bita ko ari ubwa kera nibyo byihutishaga ibintu kurusha ibindi bavuga ngo ikoranabuhanga ngo ryihutishije ibintu gute se gute umuntu ashobora gusomerwa muzi igihe yasomerewe akaba agejeje icyumweru kigiye kurangira atarakurwa muri gereza nubwo waba umunsi umwe ibiri itatu atarakurwa muri gereza ngo ntago barihuza na sisiteme ngo ntago ngo barabona ngo imyanzuro ngo muri sisiteme hajemo akandi kabazo rero nanone nk'uko nabibonye ngo hajemo akandi kabazo ngo katumye ngo adafungurwa ngo urukiko rwanditse inyandiko nabi ngo rwanditse kopi dojijoma nabi ibyo ngibyo ni fote y'urukiko ibyo ngibyo urumva ko rero n'ibyo ngibyo wasanga barabirebaga muri sisiteme n'ugucekinga kana kari ko koza kandi buriya yaza kuba ari umuntu runaka simbizi cyangwa se ikiburiya wasanga ari kuba yarahise babikemura yarahise ataha kuko ntabwo ushobora kwiyumvisha ukuntu umuntu ashobora gufata iriya minsi yibereye muri gereza yicaye muri gereza atagomba guta ibyo bagombye niba ari amakosa yabo bagombye kubahiriza icyemezo cy'urukiko akarekurwa urukiko rukimara kugira gute rukimara gusoma urwo rubanza ariko ibyo ngibyo nyine ntabwo ariko byagenze aho ngaho ngira ngo murabireba nk'uko mubibona ko iyo kopi dojijoma murabona iyo kopi dojijoma urubanza RP001/2023/TGI/TGI/TGSBO GSBO rero ngo niyo ifunze Jean Dodie GSBO ivuga agasabo yerekana ko uru rubanza nyine ari urukiko rwisumbuye Tribunal de Grande Instance cyangwa TGI Gasabo yaciye uru rubanza igereza rero noneho murabibona munsi yaranditse ngo urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge kuri iki cyumweru cyangwa se kuri ruraburanisha imanza nshinjabyaha rukurikiwe zikurikira iyi ngiyi urabona ko hasi wandika ziriya nimero murazibona ko ari hejuru 00/2022 sibyo biri hejuru akarongo kaberamye 2023 TGI akarongo kaberamye Nyarugenge ku rwego rwa mbere none kuri ziriya tariki 33
mu buryo bukurikira. Hano rero murabona ko titre yaho cyangwa se hejuru kukerekeranye na kariya kantu hano baribeshya bari kwandika Nyarugenge bashyiramo Gasabo, buriya ni amakosa ari mu myandikire, ni faute d'orthographe. Iryo faute d'orthographe rero buriya izi ngizi zahagombye kuba ikibazo kuri noza, yagombye kuba ikibazo kuri kumuburanyi ari we ugiye gukosoza ati ntago naburaniye aha ngaha, wenda nabyo bajya banabitangira n'ikirego ngo habayeho amakosa mu myandikire. Ndumva amategeko yo mu Rwanda abiteganya iyo ushobora gutanga ikirego kugira ngo bayakosore, ariko iyi ngiyi ntabwo ari impamvu y'uko gereza yamugumisha muri gereza imufunze, kubera ko hano kuri titre kuri noza uriya murongo wo hejuru iyo ni titre cyangwa sinanavuga ko ari titre, bana ni ntuza ni urubanza, ariko urubanza nyirizina avuga ko urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge hano bamaze ko kuri iki cyumweru tariki zingizi ruraburanisha imanza z'inshinjabyaha rukijije ngo rukijije urubanza mu buryo nomerinye ku rwego rwa mbere, none kuwa tatatata iyi ngibi. Ariko urabona ko kariya kantu urebe iyo ntuza iyo nomero y'urubanza iri hano mu ititre nyirizina yirerekana ko ari urukiko rwisumbuye ko rwa Nyarugenge, aho kubera ko ngo hejuru ngo banditseho GSBO ngo Gasabo faute d'orthographe y'ibingibi. Ibingibi unanabipfutse ubona ko icyo turi kureba hano hasi n'urubanza biri mu magambo nanarambuye bikerekana na numero y'urubanza yuko ari urukiko rwa Nyarugenge. Hano rero babura ko ababuranye ari umwari Chantal na Ihorahabona Jean Dodie. Iyi matora tuzayigarukaho, ariko ngo kano ngo kakanga urukiko ngo rubanze ngo rujye gukosora, niba ari gukosora cyangwa iki, bigafata ino minsi ingahe yose umuntu agifunzwe uburyo unyuranyije n'amategeko. Nibyo navuze ngo yaba umuntu yaregaga cyangwa se yagize gute ubu afunzwe nande, urukiko rwaramurekuye, gereza yanga kumurekura ngo abanze bajye gukosora kariya kantu k'amafuti, ngira ngo mubonye hariya ngiye nakita ko ari akantu k'amafuti, ntabwo ari akantu gafatika katuma umuntu aguma muri gereza iminsi ingahe yose. Ngira ngo ndababwiye ko no mu gihe dukora iki kiganiro ntago kame mu yaratararekurwa iki dukora ikiganiro yarakiri muri gereza, ariko nta burya ngo sinavuga ngo biruta guhuma, aho kugira ngo amare mu imyaka ingana gutyo wenda baravugira ngo hari none se ubabikoze kubera iki batahise babikosora ko kanya, kubera iki batahise babikosora, kubera iki zaho kanya bahise babanje kuvuga ngo ntago barihuza na systeme, ngo bakaza mu iryo kosa igihe bihurije na systeme cy'igihe babishyiriye muri systeme. Ibi ngibi si niho kugumisha umuntu muri gereza mu buryo butari buri ngombwa, mu buryo butagakwiye. Ibi rero birababaje, ariko reka dutegereze. Icyo nzi ni uko keretse ntibyanagutangaza ejo bundi ushobora gushiduka usanga asohotse hanze ngo turakurega ibindi byaha. Harya yigeze kuba kurindera, yigeze kuba niba ari kuri koroneri ngo ni koroneri Biseruka, sinzi umuntu bigeze kumbwira, ariko nimenya ari koroneri Biseruka ngo asohotse yari yaraburanye, niba ngo yarangije imyaka bari baramukatiye niba ari ibiri niba ari itatu, wayigera hanze bahita bongera baramucakira bamusubizamo ku yindi myaka. Yibaza wari utashye wari wizeye ngo natashye niki, bagahita nawe rero ntibyagutangaza kuko ntabwo ushobora kwibaza impamvu yo kugira ngo umuntu babe bari kuzana utu tuntu tw'udukosa tw'amafuti tudafite ishingiro tw'iminsi ngahe yose. Ntabwo ibi ngibi ngiye mbibona mu bintu koko byagakwiye. Nuko rero twari turi ku rwo rubanza rwa Ihorahabona Jean Dodie, reka tunyarukire hano gato mu Rwanda ku bindi. Haravuga ko abadepite ngo bagaragaje ibitaro bya Karayeze amwe mu makosa byakoze mu gukoresha imari ya leta, maze nabyo bivuga ko ayo makosa ahanini ashingiye ku barwayi bihariye byakira ko ahubwo bikwiye gukorerwa ubuvugizi bikajya byitabwaho mu buryo butandukanye n'ibindi bitaro. Uri kumva bageze ku bitaro bya Karayeze avuga ko ngo byakoresheje nk'amwe makosa byakoze mu gukoresha imari ya leta maze nabyo bavuga ko bakoze amakosa mu gukoresha imari ya leta, bavuga ko bayisesaguye cyangwa se bagize gute. Reka twibutse ko mu Rwanda habaga ibitaro bimwe by'abarwayi bo mu mutwe cyangwa se bitaga abasazi cyangwa ngo bafite ubumuga bwo mu mutwe uyu munsi, ariko byose buriya ni ikinyarwanda ijya gusa. Ni ukuvuga ngo ubu muri buri karere ubu ngubu basizemo ibitaro by'abarwayi bo mu mutwe,
uzasanga karongi ugiye ku bitaro byose uzashyira nk'umurwa uzasanga abangwa baruzuye baruzuki. Karayezi yari yarabuze yarakiriye iraruha. Karayezi buriya ahubwo iravuga iti ahubwo ukurikije uko ibintu bimeze iyo bivuga ko ayo makosa hanini ngo ashingiye ku barwayi bihariye byakira ko ahubwo bikwiye gukorerwa ubuvugizi bikajya byitabwaho mu buryo butandukanye n'ibindi bitaro twakira abarwayi bihariye mu kwakira abarwayi bihariye aho kugira ngo muze mutuvuga ko dufite amakosa ahubwo mwadakwiye kuduha indi nkunga sibyo ni ukuvuga ngo rero ibi ngibi ni ibiri mu Rwanda nyine ibyo tuvuga tuti ibitaro ubu bifite ibibazo ariko ziko abantu bari kujya kwa muganga none ngo mwimi no kubona malaria biragoranye henda bimfifitiye ubuhamya mbifitiye ubuhamya umukecuru wanjye yagiye kwivuza ahantu bati genda ntacyurwa kandi yaburaga gato icyo gihe ndetse naravuga ko napfuye akazuka nijoro yararwaye bambwira mu gitondo ko umukecuru yarapfuye akazanzamuka nibwo yagiye ahantu kwivuza atari no kwa muganga ibaze ku bitaro byanze bavuga batigendere ntiba batari bafite ibipimo bya malaria ntiba batari bageze gute yaje kubonwa cyakoze ajya mu bajyanama b'ubuzima nkabanga haraheba cyakora yaje kubona umwe wari ugisigaranye akantu hagapima aramupima asanga umukecuru yarapfuye malaria yari mwishe ubwo yahise abona kwalite maranywa arazanzamuka ariko yagiye ku bitaro ibaze kujya ku bitaro babona umuntu agiye gupfa bati wowe nta kibazo ufite genda wiyiteho ahubwo ngaho ibaze utitaho na muganga. Tunyarukire gatoro mu murenge washyiraho mu karere ka Nyabihu ibiza byasenye uruganda rw'abaturage rutunganya ikawa ku buryo abaturage bo mu mirenge ine yo muri ako gace babuze aho bajyana umusaruro wabo ngaho ibiza nyine urabona ikintu byasenye uruganda rw'abaturage nibyo bimwe bitaga uruzini rwabo nyine ubwo ikawa iminsi iragira bako mu murenge wa Kayenzo mu karere ka Kamonyi hari abaturage batabaza ubuyobozi kubakura mu busembere buri guterwa no kuba amazu yabo yuzuriwe n'amazi menshi ya Nyabarongo ya kabi aterwa n'urugomero ruri kubakwa nyamara barategereje ingurane ngo babimuke amaso agahera mu gihe urumva abaturage ukuntu bahu bakoze urugomero rwa kabiri ko kugira ngo babona amashanyarazi menshi bijya kwangiriza abaturage ayo mashanyarazi aza hari abari kungura abashoramari ariko abaturage barasenyewe bari mu busembere kandi ntago bahabwa ingurane uri kumva ibi bintu biri mu Rwanda bya bindi baririmba ati ingurane mu murengere no wa Ntarama wo mu karere ka Bugesera hari umuryango w'abantu barindwi umaze icyumweru uri kuba mu itongo nyuma yo gusenyerwa bakabura aho berekeza ngaho reba abantu barindwi barabasenyeye baburaho berekeza none bari kuba mu itongo u Rwanda rwacu ngo uru Rwanda mwifuza cyangwa se dushaka ndakurahiye ibibazo bizakemurwa natwe rega ntabwo bizakemurwa n'ubitera njya nkunda kubibwira abanyarwanda kandi nanabisubiramo tugomba gukemura ibibazo niba ubwira abayobozi ntibumve mu Rwanda uburyo mushyiraho abayobozi abategetsi ubahiriza amategeko kandi bakubahiriza n'uburenganzira bw'ikiremwamuntu muze nk'uwasenyeye umuryango yubahirije uburenganzira bw'ikiremwamuntu cyangwa yashyize imitima indi mitima mu bantu ubikihutirwaga ni ugusenyera abantu cyangwa ni ukubatabara okay mugire ibihe byiza rero kandi mukomeze munogerwe n'ibiganiro byacu ni mwizerwa Silva rero perezida pesi imbera kuri i Kigali mu Rwanda ikiganiro n'akagaruka cyawe.